Umuhungu ngo Nkuba ndamutuma gute ko mushuti we ngari buze mpamagare bariya byana Utabibona burya namwita ikiwara, saza bibihara wendaga. Simpo nanuze na Burayi Simpo. Neza kuri njye. Uzarumvira kuvuga neza. Niko wowe kuki usigaye nkwamagana ntiwitabe usuzugura we? Kuki nawe mpamagara munsi ugasuzugura? Ariko sinanitaba. Ubu nzajya mva ku kazi mbura umwana unyagiye. Niko wowe mukuru, kuki utagira na wowe ngiye kugutuma kwa Nkuba, genda wiruka ibyo n'umugore ko hari umushuti wiwe uri buze kumusura wabaga na aho yabaga. Njye ntabwo mazi, ariko yabaga hirya yo ngo bari inshuti barigana, sibyo? Saa 8, ariko umubwire, sibyo? Wowe ugiye kuvoma kandi utebuke, nutinda ndagukubita, ndagukoma muno mu mutwe. Nanjye kingendera aho wamutumiye. Wapi, ako wagiye wajya ureka gusuzugura papa wawe, ukubite utazongera kugira. I'm only Wowe one ugiye guhita ujya ku call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Meze ute shabu? Utambwira ngo umwanya. Ndaza kumubwira nabi, ahubwo bari bantumye ngo wa mushuti wawe nyine ngo nsange wo mwiganye garaza kugusura ngo saa 8. Ah, potential. Eh. Ah, iyo ni inkuru nziza kabisa. Eh. Yawa ubu umusatsi wakira neza. Yawa. Uhita Wakira neza cyane. Uvuga weekend sasa wakira neza weekend, yawa brother, wakira neza tukabitegura. Isoni n'ikimwaro. Hano niho harahindutse pe, harahindutse rero atubatse gutya. Ako kamubaze ndebe kariho, kambaze ako niho niho, ariko ni aha ni aha rwawe byashimisha. Ni wowe, karibu iwacu, karibu. Urakomera potential, amakuru niko agomba gusuzuma. Muraho. Mushikanga ndanicayeho nanjye. Naramwakira. Inaha mu Rwanda se muze? Ariko aho mwana uri fresh neza neza, kama mbwira amakuru. Amakuru. Hariya mwana ubundi wari Mumbai, wari Britain, wari hariya. Ndeba Mayude. Sha, kabisa kabisa, rero kutaganira umushyitsi. Rero umugore Uyu wawe. nguyu rero, uyu ni inshuti yanjye twariganye kuva segonderi, arashize igihe ntamuheruka. Uyu ni umugore wawe. Ubona ko cyane abukeye. No. Wamwikundiye ntabwo namukwiriye, ntabwo namukwiriye. Ikibazo ahubwo mutanya kubera imyaka kugira ngo inoze inoze twahura, reka nze mwembe nayo tujyana. Ahenshi bakoze ko rwazi ikibazo wowe ahubwo tumwe. Nanjye nta kibazo. Reka mwe saa 9:20, reka twanze, ntabwo ntabwo. Uyu. Wanjye No. Papa, byagenze bite? Baramujyanye ariko ntabwo ubibona, baramujyanye. Inde bajyanye? Nuko baramujyanye, ariko uriya mugabo ntabwo umubonye, aramujyanye. Ceceka, bwira neza. Mama wanjye baramujyana? Nuko baramujyanye ngo ni nyine namufungira nidevana muri mushiki wanjye, baramujyanye. Ndamugabo, baramugabo wowe baramujyana. Mama wanjye baramujyana. Umwana wanjye yijyaniye, uyu mwana wanjye yijyaniye. Wishyizeho ndebe icyo ukora, ndebe ako se ako Mama wanjye muramushaka iki? Ese ni mama wawe? Mama, ahubwo mureke umukobwa. No. N'undi munsi utazongera kwegera mama. Ukuri rwose, Yesu ni mama wawe. Wabibonye? None ni umwana Reba hano, yijyaniye. reba hano, reba hano. Umwana wanjye fata abagabo. Abanza akuremo amarinete gashya. Uyu ntabwo ari mama wawe. Iki cyuma ndagusaba ururimi utazongera no kugereza. No. Utazongera no gutinyuka igitsina gore, urabyumva neza? Urabyumva neza? Haguruka se musore, haguruka, haguruka, haguruka. Urashaka kuvanaho?